mwongeye guhabwa ikaze bakunzi bacu. Kuri uyu munsi twaba tubafitiye akandi gashya nk'uko bisanzwe. Kuri uyu munsi mutina gashya nyabaki tubafitiye, tukaba tugiye kubabwira ibintu bidasanzwe bigaragaza ko uyu mwaka wa 2020 benshi bari bafitiye amatsiko, benshi bari biteze ko uzazamo ibyiza bitagira ingano, ahubwo wagiye ubera benshi ahubwo umwaka w'umubabaro, umwaka w'agahinda. Ariko se ibyo bintu nibigire ku munsi tubikuvira umuzingo mu kanya gato, maze nyuma y'akaruhuko tukakubwira byinshi tukabigutondekera ku murongo. Bakunzi ba channel yacu Isange Connection, mwongeye guhabwa ikaze. Reka tugaruke ku cyo twari tumaze kubabwira mu kanya. Ni ibiki? Uyu mwaka wabereye benshi mubi, bamwe barawuvuma bati umwaka mutindi, ariko reka turebe muri uyu mwaka nibwo twibuka umukobwa witwaga Skola, umukobwa wahanutse ku nzu izwi cyane mu mujyi wa Kigali ahitwa kwa Makuza, aho hantu benshi murahazi. Uwo mukobwa yariyahuye arahanuka yitura hasi ahita apfa. Iyo nkuru ni imwe mu nkuru zasakaye cyane, ziravugwa mu bitangazamakuru, zigenda hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku maradiyo. Ibyo byatumye uyu mukobwa amenyekana cyane kubera uburyo yiyahuye, ndetse hanashakishwa byinshi bivugwaho ku nkuru ye, benshi murabyibuka. Nanone muri uyu mwaka uribuka ko umukinnyi uzwi cyane witwaga Denis Sanzamahoro wari uzwi ku izina rya Rwasa, uyu yahitanywe n'indwara maze apfa muri uyu mwaka mu ntangiriro zawo. Benshi basigaye bafite intimba ku mutima, ndetse bamwe inkovu yabasigiye ku mitima ntabwo zari zakomoka. Uyu kandi nyuma gato y'igenda rye nibwo, niba mubyibuka neza, uwitwaga Kizito Mihigo wari uzwi cyane, abantu benshi bemeraga, wari uzwi mu kuririmba, wamenyekanye mu ndirimbo nziza cyane mu ijwi ryoheye amatwi. Uyu nibwo nawe yatuvuyemo aza gupfa. Nanone si ibyo gusa, abakunzi b'umuziki bakomeje kujya mu bihombo, amatama yabo arushaho gutemba amarira ubwo DJ Mira nawe yagendaga. Uyu mwaka wajyanye DJ Mira twakundaga cyane abanyarwanda by'umwihariko, kuko yari umuntu uzwi muri iki gihugu. Inkuru ye yabaye incamugongo mu gihe abanyarwanda batari bakumva neza ibirimo kuba. Muri uyu mwaka nibwo hahise hirukanwa abayobozi benshi bo mu nzego nkuru, ndetse benshi murabazi, bamwe ntabwo twavuga tubarondora amazina, ariko benshi murabazi uyu mwaka wajyanye nubwo utari wakarangira. Nanone muri uyu mwaka wa 2020 Honorable Rose Mureshya Nkwano yarapfakaye. Ibyo turabizi ko umugabo we yaguye mu mpanuka yabereye i Muhanga. Ibyo ni bimwe mu byaranze uyu mwaka. Tugikomeza, hari umugabo wari uzwi cyane mu ntara y'Amajyaruguru, akaba yarabaye guverineri wayo, akaza no gushingwa ikigo ngororamuco. Uyu yitwaga Bose ni bamwe Aime. Uyu ni umwe mu bagabo bazwi cyane muri iki gihugu, ni umwe mu bagabo bari bafite ijambo, ndetse wari waramenyekanye cyane. Ariko uyu mwaka nyine ntiwakunze ko agumana natwe, yaje kugenda. Uyu mwaka wabaye akabarore w'agashobero, noneho bigeze ku ikipe ya rubanda Rayon Sport izwi mu gihugu. Ntekereza ko n'umwana uvutse abazi Rayon Sport, ndetse arayibwirwa akayimenya akayikunda. Benshi bakunda no kuvuga ko babakunze bavuga ko ushobora gusanga n'amaraso yabo ari ubururu, dore ko iyo kipe yambara ubururu n'umweru. Iyo kipe yahuye n'isanganya mu mateka yayo, ihura n'ibibazo bitigeze biyibaho mu mateka. Ibyo byabaye muri uyu mwaka mubi. Muri uyu mwaka wa 2020 kandi, niba tubyibuka, turazi neza ko habaye udushya twinshi, ariko kamwe mu dushya naho abantu bagumye mu ngo zabo mu isi yose muri rusange.
aho nawe wigumiraga mu rugo iwawe kandi ntawe wigeze wakatike kugira ngo usohoke. Nanone muri uyu mwaka nibwo umuco wo kuramukanya wahagaritswe ku isi yose. Ibyo ni bimwe mu bintu byagaragaye mu isi. Nanone muri uyu mwaka nibwo twabonye inzu zitiriwe izina ry'Imana cyangwa se insengero zifungwa nyamara ntacyo abayobozi bazo bakoze. Ibyo twabyiboneye n'amaso yacu. Nanone muri uyu mwaka nibwo twabonye ko umunyeshuri ataha igihembwe kitarangiye kandi nyamara atabuze amafaranga ya minerivare. Nanone cyangwa se ngo umwaka ube wagize ikindi kibazo ahubwo umwaka ukayimfabusa kubw'impamvu twese tuzi. Muri uyu mwaka wa 2020 ndacyawutoto rufite byinshi bibi. Muri uyu mwaka wa 2020 nibwo akarere ka Gakenke umuryango w'abantu 8 uhitanywe n'ibiza ntiharokokana wo kubara inkuru. Ibyo byabaye muri uyu mwaka mu mvura yaguye mu gihe cy'itumba. Nanone muri uyu mwaka wa 2020 nibwo ibiraro n'imigezi by'umuhanda umuhanda uva ku bitaro byashyira byacikiye rimwe, ndetse imbangukiragutabara zibura uburyo zigenda ziguma muri parikingi kuko ntabwo zari kubona uburyo zitwara abarwayi zibavana hamwe zibajyana ahandi. Muri uyu mwaka reka dukomeze tuwutotore. Uyu mwaka ufite byinshi bibi. Muri uyu mwaka nibwo bwa mbere mu Rwanda hatoye itegeko rigena umubare w'abajya gushyingura. Icyabiteye turaza kugisorezaho, n'utabizi cyangwa se utabyibuka neza turaza kukimubwira. Nanone nibwo bwa mbere gusezerana imbere y'amategeko byabaye nk'icyitondejwa kandi bikaba mu buryo bwitondewe cyane. Ni nabwo agapfukamunwa kemejwe nk'undi mwambaro wiyongera mu myambaro yari isanzwe yambarwa mu Rwanda cyangwa se no ku isi yose. Muri uyu mwaka wa 2020 reka tuwusorezeho tuvuga ko aribwo ijambo twegerane yarimenyereye gukoreshwa ku bakomvayeri bo mu myaka yashize byataye agaciro riburirwa irengero. None se wigeze ubona amasoko afungwa? Wigeze ubona n'ibindi byabaye muri uyu mwaka? Gusa ntabwo nagenda ntavuze ikintu gikomeye cyabaye muri umwaka wa 2020. Yarimenyereye gukoreshwa ku bakomvayeri bo mu myaka yashize byataye agaciro riburirwa irengero. None se wigeze ubona amasoko afungwa? Wigeze ubona n'ibindi byabaye muri uyu mwaka? Gusa ntabwo nagenda ntavuze ikintu gikomeye cyabaye muri umwaka wa 2020. Mu ntangiriro zawo muribuka igitero cy'inzige cyayogoje Afurika y'Uburasirazuba. Iki gitero nacyo kiri muri zimwe mu nkuru zavuzwe kandi mbi cyane muri uyu mwaka wa 2020. Ariko karabutaka, kirimbuzi, agashobero ni COVID-19. Iki kikaba ari rurangiza aho intwaro n'indege z'intambara bihagarikwa, abantu bose bakambarira urugamba, amabwiriza ari ugukaraba ubundi tukaryama. Ibyo byose twarabyiboneye. Ibyo nibyo numvise, nawe hari ibyo wiboneye, ariko ibyo byo nabibonye ndanabyiyumvira. Reka ndekeraho. Hari byinshi twavuga tugiye kuvuga ku bamotari, abanyonzi ndetse n'abandi. Niba uyu mwaka nawe uguteye impungenge, ndakwinginze ugire icyo utekereza byibura. Niba wemera Imana ushobora kuyisenga ukayishimira kubwo kuba ukiri muzima, ariko ihangane ibyiza biri imbere. Ngayo nguko ngibyo byaranze uyu mwaka, nubwo utari warangira ukiduhishiye byinshi. Mu mezi make ari imbere tuzabona n'ibindi. Hagati aho ngaho nyamuneka mukunzi wa channel yacu ntugende udakanze kuri subscribe kugira ngo ukomeze kubona ibyiza tugutegurira, ukomeze kugerwaho n'inkuru nziza, ukomeze kugerwaho n'amadocs menshi tugutegurira. Nta handi kugira ngo ubikore. Niba udasanzwe ubizi, reba amagambo ari mu nyuguti z'umutuku hasi aho ngaho maze ukandeho. Nubona bihinduye ibara tayari uraba wamaze gukanda kuri subscribe. Buri nkuru yose cyangwa se ikintu uzadukira kuri channel yacu uzajya kibona. Mwakoze cyane kudukurikira uyu munsi.
muri uyu mwaka wa 2020 nibwo ibiraro n'imigezi by'umuhanda umuhanda uva ku bitaro byashyira byacikiye rimwe, ndetse imbangukiragutabara zibura uburyo zigenda ziguma muri parikingi kuko ntabwo zari kubona uburyo zitwara abarwayi zibavana hamwe zibajyana ahandi. Nkwibutsa kandi nkukangurira ko ukwiriye kurushaho kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, gukaraba intoki nk'uko tubisabwa, ndetse wubahiriza amabwiriza yose duhabwa n'abashinzwe kugenzura ubuzima mu rwego rw'igihugu, no kuvuga Minisiteri y'Ubuzima. Muri make yakuyemo kwambara agapfukamunwa kandi neza, ugapfuka izuru n'umunwa kugira ngo utandura cyangwa ukanduza n'abandi bagenzi bawe, ukaraba intoki n'amazi meza kandi ukamara byibura igihe cy'amasegonda 45, twirinda kwegerana kandi waba wagaragayeho ibimenyetso ukashaka inzego zibishinzwe zikaba zagufasha kugira ngo urinde mugenzi wawe nk'uko inzego z'ubuyobozi zikomeza kubidushishikariza. Nanone ikindi nagarukaho, nyamuneka jya wibuka ntube ari wowe uba intandaro kugira ngo wanduze bagenzi bawe, oya ntibikabeho rwose, kuko iki kinyagwa, iki cyorezo, iyi kabutindi irandeba, irakureba, ireba buri muntu wese, buri munyarwanda, yaba ndetse n'umunyamahanga utugenderera mu isi yose. Iki kintu ni ikintu tugomba gushyiramo imbaraga. Kabiri, bakunzi ba channel yacu, dukomeze isange connection ukomeze kwizirikana, ikomeze kuba mu bitekerezo byawe, kuko nisange koko ni iwabo w'abantu bose, ni iwawe, ni iwanjye, niho ugomba gukura ibyiza byose wifuza. Ugira amahoro n'amahirwe mu mirimo ukora kandi ugire kuramba, impagarike n'ubugingo.